muri kugeza kuri Godfather mwabingesheje mungeze ku gihumbi mbatumba urandebera. Okay, kanza nchire ifoto ya Godfather. Ndakumva tasha nsubi ndakumva nguteza amatwi ndi kukumva. Ni ibiki Godfather ari kuvuga mani kumenya ari ibintu byadari. Jackie ngo muzamure Jackie. Oya buretse Jackie ndamuzamura nta kibazo reka mbanze ndangizanye na Godfather. So Godfather ikintu nakubazaga nakubwiraga ni niba uri inshuti yanjye Mia Station urugero tukaba twavuganye saa sita sibyo none najya kumva nkumva hostinze live y'umuntu uri kumbaga twavuganye saa sita wa hostinze live wamushize kuri pano hejuru ari marambaga nta kinya wacecetse nta n'ikintu ushaka gufataho kandi n'uwo muntu ntacyo afataho iyo yazamutse aje kumbaga buriya ntacyo naba mfataho ahubwo ngewe nkahita ntekereza nkavuga se Godfather twavuganye saa sita Godfather w'inshuti yanjye Godfather wanjye Godfather wacu Godfather nkunda kubera iki yazamura umuntu kuri pano akambaga atambwiye anambwiye ati uyu muntu rero ari kusaba ko azamuka kuri pano bimeze gutya na gutya nze no kuba as friends nyine kudefendana bro uri kubyumva kubera ko hari igihe uwo muntu uzamura kuri pano aje kuvuga ukamuhereza aho kuvugira wakavuga ibyo ashaka wenda ngewe Tesha reka ne kuvuga muyango cya Brian cyangwa whoever ngewe Tesha ndahana mu kazi ndi ku mashini ndi gukora umuntu ari kuri live Godfather sibyo nge ndi ku mashini hano ndi gukora nanubwo wenda live ndaza ibintu bya social media ndaza kubirebaho ntacyo wenda like 6 7 whatever amasaha yari yose umuntu yatahira nge ndi ku mashini ndi gukora umuntu arimo aravuga kuri live ari kumbaga noneho inshuti yanjye twavuganye saa sita n'urugero cyaduheruka kuvuga nejo sibyo utambeshye Godfather ngewe nka Tesha wenda utarabaga ndi kubyumvira aho ku ruhande wenda nyumizo live urabizi ko live zawe kenshi abanyamakuru nako aba YouTubers barazirecordinga turazumva niyo umuntu yaba atayumvije yasinziriye bitondi ugiye kuri YouTube uyisangaho so nkanjye nk'umuntu w'inshuti yawe okay none ka nk'urugero bya biri nahereye kare nkubwira umuntu uri close to you umuntu wawe w'inshuti yawe uraryamye we Godfather nyuma y'akazi wakoze urananiwe cyangwa se wacyari muri ako kazi mu gitondo kanze kuri YouTube usanze wa muntu wenda n'urugero wenda mwararanye ejo cyangwa ejo mwari kumwe muri gusangira cyangwa ejo mwavuganye muri chill and everything usanze ya hostinze undi muntu niyo mpamvu ujye uza ku ma live wowe akenshi ngenda gukurikirana 100% ukaza uje wenda kuvuga ngo nje kuvugira ngo runaka cyangwa se waza ukavuga uti uyu muntu yazanye mu nyangirenge simbishaka ariko n'ukuri kw'Imana trust me on this wishire mu mwanya wanjye uwo ari we wese n'uri kuri no live umuntu ari inshuti yawe uri so close ukajya kumva ku ruhande byagenze gutya na gutya na gutya bitari byiza kuri wowe kandi uwo muntu buri inshuti y'umuntu akenshi Godfather njewe niba ni inshuti yawe azen turi so close niba ntari Godfather niba utari Godfather ndi Tesha hari ahantu ugomba kuza tutanavuganye like from nowhere y'umuntu uri inshuti yiwe like biri ruri yapana ubujyajya by'abanyarwanda uraza bro mutanavuganye kuri live abantu bakavuga ukavuga ibintu noneho nyamara mu gitondo wenda nawe abyutse mwavugana akaguha ibintu wavuze ni ukuri rwose that was true nta kintu wambeshye uri ko nyumva so icyo ngiye nshaka kukumvisha niba uri inshuti ya Brian koko nkuko wabinyemereye ukaba uri inshuti ya Muyango nkuko wabinyemereye ni gute hosting umuntu akaza akavuga Muyanga akamutatura ukareka buri mwe wese umva n'ikinyabibiri n'ibiki byose umva buri kimwe cyose ugashyira hari ukamuha ijambo nawe akamufata y'ijambo bro na wa muniga wambara box inshuro 5 ku cyumweru cyangwa wa mukobwa uhora nta kariso yambaye kubera yuko afite amakariso abiri atari bubashe no kubasha kugura indi kariso ukamufata ukamujyana umuntu uri buhindura kariso icyumweru cyose ubwo nyine n'urugero ndi kugwa kunanye manumva ndakayemo ugafata umuntu nyine man from nowhere ukamuha ijambo agatatura umuntu w'inshuti yawe nyamara wari kuba wahamagaye cyangwa wamuhaye message ndagushaka kandi byihutirwa we approach kuko ndakuzi ko mani nubwo bwose uza kuri live ukarakara ukavuga nabo gatokana whatever ndabizi ko ufite discipline muri wowe ntago ari rimwe ntago ari kabiri nakumvisha uvuga na discipline so
I can feel it ko iyo discipline irahari. Kubera iki niba umuntu ari umuntu wawe wenda atari n'umuntu wawe nawe ndabyumva, kubera iki ujya ushaka nimero y'umuntu atari n'uwawe ukamuhamagara ukabanza kumenya amakuru mbere y'uko yatangaza? Noneho bikunaniza icyo umuntu wawe w'inshuti yawe ufitiye nimero urebera stati muvugana mwavuganye iminota irenze 30 kumuhamagara ukamubwira ati muya cyabriya cyangwa runa ibintu uko bimeze gutya na gutya wansobanurira bimeze gute, kuko uri umuntu mukuru ubizi ko tesha ngewe nubwa mbere unyumvisha kuri live iminota miremire ngewe na nubwo buriya iyi kamera y'ingezeho ndavuga pe nk'isanda, ariko mu buzima busanzwe abantu bambona tesha ngo warondogoye oya ndamaze nawe dutuka ngewe Godfather niwe turi kuvugana kandi abizi ko ari kunyumva. So aho ndi gusoreza rata Godfather, kubera iki bikugora kuba wabaza umuntu ukabanza ukamenya ukuri mbere yuko hereza undi muntu utanazi buri nakano we byibuze ubuzi niyo 30% cyangwa 40 ugahereza undi muntu from nowhere utazi na 5% akaza akajya gutatura umuntu ukamuhereza ubwo burenganzira gusubiza? nubwo wanyuze hirya ukanyura hino ugahita ufata wavuga kuri Muyango kandi Muyango ari hano. Ntabwo subiza pe, kandi aho nanyuze hariho hose urakuze uzi ukuri. nabyumvishe ngena ko mashaka ko abantu babyuka bandika kuri YouTube banyandika y'inkuru ntamenye ubwoko bijya bibacanga nkuko byancanze bagahambira. nabyumvishe ariko reka nkubwire ikintu kimwe. Urumva wambajije ngo I do have a friend ze one izera ndamufite hapo hano mfite ngira best friend umwe bro, kandi ntabwo ngira bura ngiye kumukubwira uraza gutunga ngira best friend umwe trustinga cyane turi kumwe. Guess who ari hano ugiye gutunga buzo ari we buri turi kumwe hano. Urumva best friend bro hangaha wa Godfather bro n'uyu mutipe ukoresha kino platform cya Godfather, it's me ninjye nobody else. Kangaruje ku kintu kimwe niko kuri uko niko kuri ariko nawe arigenge mutinya mukavuga ati nyamunsi azagandukira muzi bashaka kuzangamba ndakana mu ntambwe ndende. Reka ngaruke kuri ntuza ngo uyu nani nsi wagiye uvuga Muyango ntabwo Muyango nta nubwo mfite ibintu byinshi navuga kuri Muyango, ntabwo mfite ibintu byinshi navuga kuri Muyango bro. Niba uri inshuti ya Brian koko nkuko wabinyemereye ukaba uri inshuti ya Muyango nkuko wabinyemereye, ni gute hosting umuntu akaza akavuga Muyango akamutatura ukareka buri mwe wese umva n'ikinyabibiri n'ibiki byose umva buri kimwe cyose ugashyira hari ukamuha ijambo nawe akamufata y'ijambo bro na wa muniga wambara box inshuro 5 ku cyumweru, cyangwa wa mukobwa uhora nta kariso yambaye kubera yuko afite amakariso abiri atari bubashe no kubasha kugura indi kariso, ukamufata ukamujyana umuntu uri buhindura ikariso icyumweru cyose. Ubwo nyine n'urugero ndi kugwa kunanye mba numva ndakayemo. Ugafata umuntu nyine man from nowhere ukamuha ijambo agatatura umuntu w'inshuti yawe wawe, nyamara wari kuba wahamagaye cyangwa wamuhaye message ndagushaka kandi byihutirwa we approach kuko ndakuzi ko man nubwo bwose uza kuri live ukarakara ukavuga nabo gatokana whatever, ndabizi ko ufite discipline muri wowe, ntago ari rimwe ntago ari kabiri nakumvisha uvuga na discipline. So I can feel it ko iyo discipline irahari,